Iyo zicanye amatara maremare zombi, bisaba ko imwe icana magufi kugira ngo zibashe kubisikana neza. N'abantu babiri rero, kugira ngo bahuze, bisaba ko umwe yigomwa uko byagenda kose. Niba mwese mucanye amaremare, mwese mukaba muri mu miguruko, kugira ngo mushobokane biragora. Umwe muri mwe agomba kwiga gucana amatara magufi, agaca bugufi nyine. Hanyuma ikindi kintu cya gatandatu, ubwo ndi kwihuta cyane, ni ukutagenzura ibyo ubona niba uri umugabo, ndetse no kutagenzura ibyo wumva niba uri umugore. Nababwiye ko urupfu n'ubuzima by'umugore ruba mu matwi ye, n'ubwo buzima bukaba mu matwi ye. Iyo umugore yagenzuye amatwi ye rero, amabwire, urugo aba yarushoboye, kubera ko umugore ikintu cya mbere kimurangiza ni amagambo. Urupfu n'ubuzima by'umugabo biri mu maso he. Iyo umugabo yagenzuye amaso ye, urugo aba yarushoboye. Kwirinda gushiturwa n'ibyo amaso yawe abona, hanyuma waba uri umugabo ugakoresha uburyo bwose wigarurira amatwi y'umugore wawe, akaba ari wowe wenyine uhora mu matwi y'umubwira amagambo meza buri munsi, buri gihe mubwira amagambo meza, umwibutse ko umukunda uba utarambirwa. Hanyuma niba uri umugore, buri gihe genzura amaso y'umugabo wawe, uyiyegurire, uyigarurire, uhore usa neza imbere y'amaso ye, ugire isuku, umureshye uko ushoboye kose mu bigaragarira amaso ye, nawe umugabo uzaba wamushoboye. Ikindi kintu cya